uyu mwanya mwiza Imana yaduhaye. Izi nyigisho nk'uko nabibabwiye ziba zibanze cyane mu kudukangurira hazaza hacu. Iki kiremwa cyitwa umuntu ntabwo ari ikiremwa kigarukira mu rupfu gusa ngo byacyo bibe birangiye. Turacyakomeza kubaho, ndetse ahubwo kubaho cyane no kubaho neza kuruta uko tumeze uyu munsi wa none. Nkaba rero nishimiye ko dukomeza iyi nyigisho y'ubwami bwa Kristo bw'imyaka igihumbi. Mu gice cyashize nk'uko umuhuza w'amagambo yarabitubwiye, twibanze nyine kuvuga ibibanza intego zizaba zizanye Yesu, ko bizagenda, abazaba bari kumwe nawe, aho bizabera. Iki kibazo rero cy'igihe cy'ubwami bw'Imana bw'imyaka igihumbi kizabera ni ikibazo gifitwe na benshi, ariko ndagira ngo mbabwire ngo kizaba igihe cyo gukura ubwami bw'Imana muri ya mashusho yose twavuze ubushize. Ubwami bw'Imana bukava mu bintu bimeze nk'amashusho ko kugaragara nyine buhishwe mu ibanga. Iki kizaba ari igihe cyo kubutangaza no kubushyira ku mugaragaro. Yagera ku murongo wa 23 kavuga ngo si ibyo byaremwe gusa bifite ayo matsiko, ngo natwe bene by'abafite umuganura w'umwuka. Ayo matsiko turayafite, ngo duhora tunihira mu mibiri yacu, mu mitima yacu, ngo dutegereza guhindurwa abana b'Imana bya sawa sawa, ariko gucungurwa kw'imibiri yacu. Amen. Koko twaracunguwe, ariko uko gucungurwa n'agakiza dufite bigaragara cyane ku muntu w'imbere mu ishusho y'umwuka. Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turi kumwe rero n'umukozi w'Imana. Ni umukozi w'Imana twabanye mu gice cya mbere, n'ubundi iki nyigisho agiye gukomeza. Reka n'ubundi ntangire muhereza ikaze kugira ngo yongere n'ubundi akomeza tubwiriza. Ngira ngo muri iki gice cya kabiri hari niho turi buze kumvamo cyane cyane ibijyanye no kwima ingoma ya Yesu imyaka igihumbi, kuko mu gice cya mbere twumvishemo cyane asobanura uko bizagenda, uko bizaba bimeze. Ngira ngo iki kiriri buze kutwinjiza neza mu iyo ngoma rero ya Kristo, niba ntibeshye byaba ari byo ko ndi kubivuga. Murakoze cyane. Banje nyine kuramutsa bose batwumva. Yego. Kandi mbabwira ko n'ubundi ndi Pastor Nzabanimpakanizi yose, nk'uko mubivuze koko. Iri ni isomo rimwe ridusobanurira ibyerekeranye n'ubwami bwa Kirisitu, cyane cyane bw'imyaka igihumbi, ariko twibanza cyane mu kuvuga uko ubwo bwami bwabanje gutegurwa uhereye kera kose. Ibyo rero nanone biri buze kutwinjiza noneho mu kwinjira neza nyirizina mu bizabera mu bwami bwe bw'imyaka igihumbi, kuko twavuze intego zizamuzana, uburyo zitandukanye n'intego zindi. Ubu rero turagira ngo noneho twinjire mu bwami bwe nyirizina uko tuzaba tumeze. Yego, abantu bose mbararike kudacikwa n'iki gice cya kabiri cy'iyi nyigisho, kuko uko mwafashijwe n'igice cya mbere niko n'ubundi bizabagendera no muri iki gice cya kabiri. Imana rero nibaha umugisha kandi ikorane namwe mu ibere impanda, ubundi yo yivugire ijambo ryayo rikore icyo rishaka mu mitima y'abaryumva. Amen. Murakoze rero, turabashimiye bene data, bashiki bacu mwese aho muri mutwumva mudukurikira. Tunejejwe cyane n'uyu mwanya mwiza Imana yaduhaye. Izi nyigisho nk'uko nabibabwiye ziba zibanze cyane mu kudukangurira hazaza hacu. Iki kiremwa cyitwa umuntu ntabwo ari ikiremwa kigarukira mu rupfu gusa ngo byacyo bibe birangiye. Turacyakomeza kubaho, ndetse ahubwo kubaho cyane no kubaho neza kuruta uko tumeze uyu munsi wa none. Nkaba rero nishimiye ko dukomeza iyi nyigisho y'ubwami bwa Kristo bw'imyaka igihumbi. Mu gice cyashize nk'uko umuhuza w'amagambo yarabitubwiye, twibanze nyine kuvuga ibibanza intego zizaba zizanye Yesu, ko bizagenda, abazaba bari kumwe nawe, aho bizabera. Iki kibazo rero cy'igihe cy'ubwami bw'Imana bw'imyaka igihumbi kizabera ni ikibazo gifitwe na benshi,
ariko ndagira ngo mbabwire ngo kizaba igihe cyo gukura ubwami bw'Imana muri ya mashusho yose twavuze ubushize. Ubwami bw'Imana bukava mu bintu bimeze nk'amashusho ko kugaragara nyine buhishwe mu ibanga. Iki kizaba ari igihe cyo kubutangaza no kubushyira ku mugaragaro. Turebe rero ibigize ubwo bwami. Ibigize ubwo bwami, inkuru zabwo ni inkuru nziza cyane, kubera yuko ibyo tugiye kwiga muri iri somo biradukundisha kuzaba muri ubwo bwami, nubwo tutanabyize turabukunda, ariko nicyo byandikiwe no kugira ngo biduhugure tumenye neza ibyo dukwiriye gukurikiza kugira ngo tuzabe muri ubwo bwami tunezerewe n'ibizaba bibugize. Cya mbere, Kristo niwe uzaba ari umwami, kuko ubwami bugomba kugira abaturage babwo, ariko bukagira n'umwami nawe uburangaje imbere. Kristo ubwe rero niwe uzaba ari umwami, kandi w'isi yose. Si umwami w'Abisiraheli gusa, si umwami w'i Yerusalemu gusa, ni umwami w'isi yose, w'amoko yose y'abantu. Niwe uzaba ari umwami nyabami mu isi yose. Ibyo byahanuwe na Yesaya mu bice 9 umurongo wa 6. Niho Yesaya avuga ngo azaba umwami w'amahoro. Tubibona mu Byahishuwe ibice 19 umurongo wa 11 kugeza 16. Tukabihamirizwa na Zekariya ibice 9 umurongo w'9 n'uwa 10. N'umuhanuzi Danieli yabikomojeho mu bice 13 umurongo wa 14. Danieli ibice 7 mumbabarire, Danieli ibice 7 umurongo wa 13 n'uwa 14. Ariko no mu bice 2 bya Danieli umurongo wa 44 n'uwa 45, aho hose ni ubuhanuzi bwerekana ko Kristo ari buzaba ari umwami nyabami w'isi yose. Icya kabiri, icyicaro gikuru cy'ubwo bwami, kuko ubwami bugomba kugira icyicaro nk'uko ibihugu bigira amakapitali, n'ubwami rero buba bufite icyicaro nyamukuru cy'ubwami. Ubwami, icyicaro cy'ubwami internationali bw'isi yose kizaba kiri i Yerusalemu, ni hariya mu Isirayeli. Iyo urebye ibiri kuvugwa kuri Yerusalemu ubona bisa naho bigenda bitegura ubwo bwami. Ambasade nizivi Tel Aviv zisubira i Yerusalemu, presidence na guverinoma nivi Tel Aviv isubira i Yerusalemu. Ibyo byose biri kugenda birengereza kwerekana ko ubwami bushaka gusubira iyo bwavuye, ndetse n'urusengero ruzongera rwubakwa i Yerusalemu aho rwahoze. Uyu munsi wa none hari imisigiti y'Abayisilamu. Ibibabuza kuruhasubiza ni intambara hagati yabo n'Abarabu, ndetse n'umuryango w'abibumbye ntubishyigikira, n'ibindi bihugu bigiye bikomakomeye bishobora kuza imburagihe bigaprovoka intambara igihe cyayo kitaragera. Ariko izaba byanze bikunze, urusengero ruzongera rwubakwa i Yerusalemu hariya hubatswe iminara cyangwa imisigiti y'Abayisilamu. Kapitali izaba i Yerusalemu. Mbere yuko Yesu aza gato hazabanza hagenda haboneka ibimenyetso by'uko isi iri kwerekana yuko ubwami bugomba gusubira iyo bwahoze. Aho bari kubwubaka ni hafi y'imva ya Dawidi. Nge nageze mu Isirayeli ndabisura ndabibona, mbona batwereka amazu bari kubaka guverinoma izakoreramo, mazu meza cyane nyine muri Yerusalemu ivuguruye. Mu kirere cyaho bamanitsemo inanga ya Dawidi. Tubabajije impamvu yabyo, baravuga ngo barashaka yuko ubwami bugaruka iyo bwahoze. Guverinoma ikava i Tel Aviv ikagaruka i Yerusalemu. Ibyo rero twebwe tugahita tubisoma muri Bibiliya mu ijambo ry'Imana ko ibyo bari gukora atari bo barimo babyikoresha, ahubwo ko ari igihe cy'Imana cyenda gusohora ngo ubwami busubire iyo bwahoze. Cyicaro gikuru rero nk'uko bivugwa muri Mika ibice 4 umurongo wa 2 n'uwa 3 kizaba kiri i Yerusalemu. Ariko wasoma muri Yesaya ibice 2 umurongo wa 2 kugeza 4, naho muri Mika tumaze kuvuga ibice 4 umurongo wa 2 n'uwa 3. Iyi mirongo yerekana ko
buzaba ari ubwami bw'amahoro, kuko nta ntambara zizaburangwamo zizashira, nta mashuri yigisha iby'imirwano bya gisirikari ngo abantu bajye kwiga amatagitike yo kurwana no kugira gute no kwiga gukoresha imbunda zikomeye. Ayo mashuri yose ya gisirikari azafungwa. Amashuri yigisha gucura intwaro azafungwa. Amashuri yigisha iby'urugomo azafungwa. Amashuri yose yerekana iby'imirwano ngo azafungwa. Inganda zicura intwaro, ibi ngibi byananiye umuryango w'abibumbye kuzikuraho, bikananira Amerika kubuza abakoreya gucura za arme nucléaire n'ibindi bihugu na Iran na Iraq binyogora bakavuga ngo yo ngo bayibujije, bararwana nabyo ariko ntibishoboke. Ariko Yesu wazabishobora. Bibiliya irabiduhamiririza neza. Reka dusomaho muri Yesaya, namwe mwiyumvire. Nabwiye ngo turajya tunyuzamo tugira imirongo mikeya dusoma, iyindi turimo tuyibabwira kugira ngo namwe muyisomere, mukure mu gusoma ijambo ry'Imana no kuricengera, kugira ngo mumenye neza icyo umwuka abwira amatorero. Yesaya igice cya 2 umurongo wa 2 haradusobanurira ibyo ngibyo maze kubabwira. Some mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo dusobanukirwe. Mu minsi y'imperuka umusozi wubatsweho inzu y'Uwiteka uzakomerezwa mu mpinga z'imisozi, ushyirwe hejuru usumba iyindi, kandi amahanga yose azawushikira. Amahanga menshi azahaguruka avuga ati nimuze tuzamuke tujye ku musozi w'Uwiteka, ku nzu y'Imana ya Yakobo, kugira ngo ituyobore inzira zayo tuzigenderemo. Kuko i Siyoni ariho hazava amategeko, i Yerusalemu hagaturuka ijambo ry'Uwiteka. Umurongo wa 4, azacira amahanga imanza, azahana amoko menshi. Inkota zawe za nganda zicura intwaro bazazicuriramo amasuka n'amacumu bayacuremo impabuzo. Nta shyanga rizabangurira irindi shyanga inkota. Iby'imirwano no gusubiranamo kw'abantu bizarangira, kandi nta mashuri yo kwigisha iby'imirwano, ntibazongera kwiga kurwana. Niho navuze ngo amashuri ya gisirikari yose azafungwa. Inganda zicura intwaro ntoya n'inini zizakurwaho. Niho aya magambo arengereza nibyo atubwira muri ubu bwami bwa Yesu Kirisitu. Haleluya. Noneho buzaba ari ubwami bw'ukuri. Ni icya 3, hazaba hari ubutabera busesuye, kubera yuko nta ruswa izageramo. Hazaba ubutabera burenganura abarengana, nta uzarenganira muri ubwo bwami. Hari igihe abantu barwanya ruswa, ariko ukagira ahubwo bari kuvuga ngo abayirya nibayirye vuba bayimareho, kandi ntibayimaraho bakiriho, n'abayibaha nabo bakiriho. Ukabona n'ubundi hari abarenganijwe nuko abafite imitwe minini babaguze. Mwisi bibaho, nubwo ibihugu bigerageza, nubwo amareta agerageza, amaguverinoma akagerageza, ariko ujya kumva ukuma ngo hafunzwe abacamanza kubera yuko bariye ruswa bakarenganya abarengana, bakarenganya abatari abo kurengana, bakarenganura abanyamahugu. Ubundi Bibiliya avuga ngo ntukemere guhongerwa ngo urye ruswa, ngo kuko impongano zica amaso. Ariko uzi kwiga kaminuza ku rwego rwa lisansi na metirize, wiga kujya ukiranura abantu mu kanya ibihumbi 100 miliyoni, igacurika ubwenge bwose wize mu makaminuza, ukijijisha ukavuga ngo ngewe umucamanza ntangaje kuri urupapuro ari umweru kandi ari umukara ubireba. Surumva utazabona ishyano. Muri ubwo bwami rero bwa Kirisitu, mwene ibyo bintu niwe uzaca ruswa yimareho. Haleluya. Kandi abantu nta mururumba bazaba bafite, kubera ko hazaba hari gutegeka umwami w'amahoro. Nicyo gituma nta uzarenganira muri ubwo bwami. Ni ubwami rero buzaba buhagarariye ubutabera busesuye. Si ibyo gusa rero, ubu bwami bwa Kirisitu nanone ntabwo buzagarukira aho ngaho ku butabera bwonyine. Ikindi kiburanga
cya gatatu, amahoro yuzuye azasendera mu isi yose. Amahoro yuzuye azasendera mu isi yose. Ibyo bizatuma n'inyamaswa zahoze ari iz'inkazi zihinduka zibana amahoro na zene wabo, kandi zibana amahoro n'abantu ndetse nazo ubwazo. Ibyo nibyo Yesaya atubwira mu bice 11 umurongo wa 6. Yesu ashimwe, ni mwiza. Ibice 11 umurongo wa 6 kugeza ku 9. Reka dusome namwe mwiyumvire ibitubikiwe. N'inyamaswa zizashimira ubwo bwami, zishiremo ubukana bwo kuryana no gutemagurana no guhinduka abana b'abantu. Burya inyamaswa zatangiye guhinduka abantu kubera icyaha, ariko Adamu na Eva bamaze gucumura, imbwa zirabamukera, intare zirahuma, ingona zirahaguruka, inyamaswa z'inkazi, inzoka zibadukamo. Ariko muri ubwo bwami bizongera bimere nko muri Edeni ya mbere icyaha kitarayigeramo. Dusome mu izina rya Yesu. 11 Yesaya umurongo wa 6. Isega rizabana n'umwana w'intama, ingwe izaryama hamwe n'umwana w'ihene, inyana n'umugunzu w'intare n'ikimasa cy'umushishe bizabana, kandi umwana muto niwe uzabyahura. Inka zizarishanya n'idubu, izazo zizaryama hamwe, kandi intare izarisha ubwatsi nk'inka. Umwana muto wonka azakinira ku mwobo w'inshira, n'umwana w'inshuke azashyira ukuboko kwe ku gikono cy'impiri. Ibyo ntibizaryana kandi ntibizonona ku musozi wanjye wera wose, kuko isi izakwirwa no kumenya Uwiteka nk'uko amazi y'inyanja asendera. Haleluya. Aho murumva bene data, ntabwo Bibiliya rero yatwandikiye amagambo kugira ngo twizere ibitabaho. Ibi ngibi bizaba byanze bikunze. Isega rizabana n'umwana w'intama, kandi imbere isega yawonaga igashwanyagura. Ingwe izabana n'umwana w'ihene, intare zizarishanya n'inka, ngo izazo zizaryama hamwe ndetse ziryame hamwe n'amadubu. Idubu ni ikinyamaswa nacyo gikomeye gicagagura izindi nyamaswa, cyakwaduka mu nka kigatemagura. Umwana muto wonka ngo azashyira ukuboko kwe mu mwobo w'inshira. Inshira ni inzoka mbi, ariko inshira aho kumurya izamuhumuriza. Ngo n'umwana w'inshuke azakinira ku mwobo w'impiri. Ngo ibyo ntibizaryana, ntibizononana ku musozi w'Imana, mu isi y'Imana. Ngo kuko isi izakwirwa no kumenya Uwiteka, bigere no mu bantu no mu bindi biremwa, bizagera no ku bimera. Ubwami bwa Kristo buzahumuriza ibintu byose, bugere mu mafi yo mu nyanja, bugere mu nyamaswa zo mu nyanja, bugere mu mashyamba, bugere muri za parike. Ibintu byose byishimira ubwami bw'i Yerusalemu. Murumva rero ko abantu bazaba bari muri ubwo bwami muri icyo gihe kimeze gutyo, bazaba bafite umunezero n'ibyishimo. Aho mvuze rero ngo ubwo bwami buzagera no ku byaremwe bindi, nibyo Pawulo avuga ko n'ibindi biremwa byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana. Mu rwandiko yandikiye Abaroma ibice 8 umurongo wa 19 kugeza 23. Ahatangira ku murongo wa ruguru avuga ngo mbonye yuko, umurongo wa 18, mbonye yuko imibabaro y'iki gihe itagereranwa n'ubwiza tuzahishurirwa. Ati kuko n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'Imana. Bazahishurwa ryari natwe ngo tubohoke tumenye ku munezero w'agakiza abantu bazaniwe. Yagera ku murongo wa 23 kavuga ngo si ibyo byaremwe gusa bifite ayo matsiko, ngo natwe bene by'abafite umuganura w'umwuka.
ayo matsiko turayafite, ngo duhora tunihira mu mibiri yacu, mu mitima yacu, ngo dutegereza guhindurwa abana b'Imana bya sawa sawa, ariko gucungurwa kw'imibiri yacu. Amen. Koko twaracunguwe, ariko uko gucungurwa n'agakiza dufite bigaragara cyane ku muntu w'imbere mu ishusho y'umwuka. Ariko iyi mibiri yacu, bakundwa bene data, iracyafite ingorane, turacyasaza tugapfa, turacyagira ingingo zigenda ziremara kubera za bukuru, turacyagira ibintu bituma tudatinda muri uyu mubiri, turacyapfa, turacyapfusha, turacyarwara, tugakuka amenyo, tukarwara amaso, amatwi agapfa, amaboko agahinamirana, amaguru ntabakigenda uko yagendaga, kandi turimo umuntu w'imbere w'umwuka. Ariko Pawulo rero avuga ngo nicyo gituma tunihira muri iyi ngando, dutegereje bya sawa sawa guhindurwa abana b'Imana, umuntu w'imbere agacungurwa, ariko n'uw'inyuma agahabwa umubiri mushya utagihura n'izo ngorane zose. Aravuga rero ngo n'ibyaremwe bindi, ibidukikije, nabyo bifite amatsiko y'uko guhishurwa kw'abana b'Imana. Tuzabibona rero uwo munsi tubyicayemo mu izina rya Yesu. Icya kane, hazabaho ariko mbanze mbabwira imirongo uko nabasezeranyije, hazabaho uburumbuke mu isi yose, ku buryo n'ubutayu bwabo, ndavuga ngo n'ubutayu bw'umusenyi ntibwera, ntibugusha imvura, buzagira umutungo butanga umusaruro ushimishije. Ibyo nibyo abahanuzi b'Imana bahishuriwe, nk'uko Yesaya bitubwira mu magambo yo mu bice 35 umurongo wa mbere n'uwa kabiri, n'ibice 30 umurongo wa 23 kugeza 25, hatubwira ko n'ubutayu bwabwo, ubwo burumbuke buzakwira mu isi yose kubera ko Kristo ari kuyitegeka. N'ubutayu abantu bazatangara babonye n'ubutayu buzamutsemo ibigori, buzamutsemo imiceri, buzamutsemo ingano na sayiri, buzamutsemo urutoki, buzamutsemo amashaza n'ibishyimbo, buzamutsemo ibintu bikomeye. Bati bwa butayu bwamaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi butagusha imvura, none muri ubu bwami imvura iguye mu butayu hatanze umusaruro ungana kuriya. Ibyo nabyo nababwira ngo bene Adamu basa n'abatangiye kubikorera imyitozo. Nababwiye ko ibitegurira ubwami bw'Imana no kugaruka kwa Yesu biri kugenda byitozwa buhoro buhoro. Ubwo Isirayeli iri kuyobora amazi mu butayu ikoresheje irigasiyo, ikajyana y'amazi bagatera y'ibihingwa, bagatangira kubibonaho umusaruro. Ibyo ngibyo nibyo niboneye n'amaso yanjye ndi mu gihugu cya Isirayeli. Ndavuga ngo Yesu ari hafi, ubwo n'ubutayu watangiye kugerageza kubushakamwo umusaruro. Mu bwami bwa Yesu bizaba karusho, buzatanga umusaruro bitagombeye amafumbire mvaruganda cyangwa n'ayandi. Yesu wenyine kuba ari mu isi, ubwabyo bizaba ari ifumbire y'ubutaka. Imana ihabwa icyubahiro. Ikindi tubona, hazabaho kurama cyane mu isi ku bantu. Ariko Imana ni nziza kweli. Igitabo cy'Itangiriro mu bice 5 kitugaragariza ko higeze habaho igihe cy'uburame ku bantu, bihereye kuri Adamu sogokuruza w'abari mu isi waremwe mbere. Yararamye kugeza ubwo amara imyaka 930. Abamukurikiyeho ba Seti bagiye bamara 900, bagiye bamara 965, uwitwa Yeredi, abandi 885. Uvuga ko muri abo bakurambere Nowa yamaze 950, uwitwa Henoki wagaragara nk'uwagiye akiri umujene w'umusore yamaze 365, ariko nkuko yanejeje Imana cyane imwimura imburagihe atamaze na 500, ngo ariko amara 365 abagiye nk'umujene. None ubu umuntu aragira imyaka 100, abanyamakuru mukaba mwahagurutse kujya gukora inkuru y'uwo muntu maze imyaka 100 ku isi, nyamara n'ubusa ugereranyije na buriya burame bwa kera bw'icyo gihe. Kuva kuri Nowa rero Imana igiye kuzana umwuzure mu isi, navuze ngo nicujije icyatumye ndema abantu n'icyatumye bahakurama kugeza ubwo bamara hafi imyaka 1000, ngo none ndayihurutuye mbasigiye kugira igihe cy'imyaka 120 setu.
ahubwo na nyuma yaho ejo bundi Mose arandika muri Zaburi ya 90 n'iyi 120 tayo ngo ni imyaka 70 ngo ugize intege nyinshi akagira 80 ngo ariko nayo ibyirarwa by'iyo 80 ngo ni imiruho n'imibabaro yose wo kagira Imana we ijya gushira amaso atarapfuye 80 se ajya kuyigezaho benshi amenya atarashize mu kanwa ajya kuyigezaho se amaguru atarahinamiranye ajya kuyigezaho se agishobora kuba yaterurira 20 akabishyira ku mutwe tusanga ari agakecuru rukukuri ari agasaza rukukuri kamaze ngaheze none se uwo muntu umuhagaritse iruhande rwa Nowa wamaze 950 ukamuhagarika iruhande rwa sogokuru Adamu wamaze 930 ukamuhagarika iruhande rwa Yeredi wamaze 965 wageze ngo ntibakumirwa babonye abantu b'iki gihe ngo umuntu ari kumara urwaka 100 ngo akababaye agasaza akababaye nyagakecuru ariko Imana ishimwe dushonje duhishiwe niba ari ukurama byo mu bitegereze usiba no kurama ahubwo abera b'Imana bakunda Imana bataryarya si ukurama ahubwo tuzahoraho iteka ryose mirere na mirere eternineroma haleluya tuzabaho iteka ryose ariko mwiyi ngoma ya Kirisitu kuko n'abanyabyaha bazaba bakiriho mu nyumve neza ntabwo ari ingoma yihariwe n'abakiranutse n'abapagani ku isi yose abatizera Imana bagize gute bazaba muri ubu bwami bw'imyaka 1000 bamwe babyumvisha ubwa mbere ati karabaye burya abanyabyaha bazaba bagihari bazaba bagihari reka turaje tubirebe mu kanya hazabaho rero uburame bukomeye muri icyo gihe dore icyo Yesaya bivugaho mu bice 65 umurongo wa 20-24 nimubona ko zijisho ku ruhande ndimo ndareba machine nateguriye mu iki kigisho kugira ngo tugitange kinoze ndashima Imana yuko technology ije nkiriho tarapfa nubwo nshaje ariko bije nkiriho nibura nanjye mbikoreye mu Imana haleluya rero 65 hari ijambo ryera ry'Imana umunsi nabonye projecteri byo bizaba ari akarusho kuko nzajya noneho mbyigisha abantu mbona kubona insengero nizikingurwa nge mbikirika hariya kuri taburo abantu babikurikire babireba bishyiremo n'amashusho hari ibintu by'amashusho abantu bagomba kwifashisha kugira ngo berekane inyigisho uko zimeze yakoze ibingibi nabyizabikora kuko n'abakora amanama yandi n'ibindi bafite za projecteri bakoresha ntabwo rero ivuga butumwa ari ryo Imana yakinagaza ubwo ridusanze mu iterambere ibyo nabyo hamwe no gusenga kw'abera musenga Imana nabyo tuzabigeraho tujye kwigisha abantu tubiprojecta Imana ishimwe cyane reka dusome iyi mirongo iduhamiriza neza ukurama Yesaya yabonye kuzabaho muri ubwo bwami bw'imyaka 1000 ibice 65 umurongo wa 20 kumve icyo hatubwira Yesaya ibice 65 umurongo wa 20 haravuga ngo ntihazongera kubaho umwana umaze iminsi mike cyangwa umusaza udashikije imyaka ye kuko umwana azapfa amaze imyaka 100 uwo ni umwana rwose bavuga ngo ni uruhinja cyangwa ni igitambambuga imyaka 100 niyo azaba amaze kugira ngo bavuge ngo uyu muntu rwose apfuye akiri nk'umwana yego mana noneho ariko umunyabyaha azavumwa apfe atamaze imyaka 100 niho nahandi navuze ngo abisi bazaba bagihari uzajya ashaka kwivumbura kuri kamere ye bitari bimwe babeshyera Satani ngo niwe wabayobeje ngo abashora yego Satani ariho ariko tugomba kumenya yuko abantu burya bishora mu byaha ku bwende bwabo ariko noneho ko Satani azababoshywe bazongera kwirwaza iki muri iyo myaka 1000 ngo uzajya ashaka rero kugoma ku bw'ubugome bwe wenyine gusa ngo ntazajya agera no ku myaka 100 nicyo gituma tuzaba mu bwami butagira kirogoya nta gutinya ibisamu nta gutinya za maraya nta gutinya abicanyi nta gutinya imitwe yirwaje intwaro nta gutinya bya Boko Haram na bya Al-Qaeda n'ibindi ibyo byose ubwami bw'Imana ntibuzabikundira
birama kugira ngo bidateza imivurungano mu bwami bwa Kirisitu, abaturage be b'isi yose bakongera kuvuga ngo karabaye nanone. Nta karabaye mu bwami bwa Yesu. Yesu ashimwe. Umurongo wa 21, bazubaka amazu bayabemo kandi bazatera inzabibu barya imbuto zazo. Ntibazubaka amazu ngo abandi bayabemo, ntibazatera inzabibu ngo ziribwe n'abandi, kuko bazamara imyaka nk'ibiti kandi abatoni banjye bazashyira kera bishimire imirimo y'intoki zabo. Bene data, ubu turubaka amazu meza ikakurushya, ugashyiraho ibyo ushyiraho byose, ukayishyiraho etaje, ugashyiramo amakaro, ugashyiramo amazi, ugashyiramo umuriro, kugura za matoro komanze mu bihugu by'amahanga, ugashyiramo intebe nziza ukomanze hirya no hino, ukayiryoshya, ugasiga amarangi y'amoko yose. Sinakubwira ukajya kuyirangiza ubuti ngiye kwicara nshyira akaguru ku kandi ubundi njyagire mu nzu yanjye ndebe ubwiza bwayo, ubi ukabuciyeho. Ibyo waruhiye ubwiza bwabyo bikaribwa n'abandi, baba n'abana bawe, ariko burya nabo n'abandi, baba n'inshuti zawe nabo n'abandi, baba n'abandi bazungura nabo n'abandi. Wowe wabiruhiye ukagura amajipe meza, ukagura amamodoka meza, igihe kiragera zikagendwamo n'abandi. Yari umugabo sha, yarazi kugura imodoka ijyanye n'igihe nawe imiswi iri kukurya uri kubora, kandi ari wowe icyo cyarenze ubiruhira. Nicyo gituma nkunda kubwira abantu ngo kurushywa n'ubusa, kuruhira ibintu byo mu isi ntiwibuke Imana, ntujye ukoraho ngo ufashe n'abakene, ntujye ushyigikira ivugabutumwa, ntujye ushyigikira insengero zubakwa, ntujye woherezaho umugabane mu ijuru binyujije kuri iyo mirimo abera bakorera Imana. Mu by'ukuri harimo n'ubwenge buke. Ubusa babitangije, abanyemari ba mbere yawe bari hehe? Niyo mpamvu rero bakundwa bene data, mujye murya wenda 90 ariko 10 muryohereze mu ijuru. Niko birivuga ngo mujye mutanga kimwe mu 10 mu byo mwunguka, mwerekanishe urukundo mukunda Imana yanyu, murwerekanishe n'umutungo wanyu, murwerekanishe n'umushahara wanyu, murwerekanishe imisaruro ituruka mu byo mukora. Abanyemari, bashoramari, bakozi ba leta, bakozi b'amasosiyete, bantu b'Imana, niba muri abakristo mukaba munyumva, mwe kwishinga isi ngo muyihunekemwe ibintu bizasigara biribwa n'abandi. Bibiliya yatubwiye ngo ntibazubaka amazu ngo ababwemo n'abandi. Hari n'igihe abantu bayikuriganya da, bakayiguhuguza, cyangwa se igihe kikayikuriganya ukabona bayiteje cyamunara, amamiliyoni yose wayishoyeho, akabazo k'ubusabusa kagatuma ikunyura mu myanya y'intoki, ukajya kuba muri kode ya rukarakara cyangwa mu kandi kazu viringuye ahantu runaka, kandi wari ufite inzu en etage. Timujya mubibona se, wande mwaza kugira muti ahari Kaneziyo nawe yaba ari gukabya. Ibyo mbabwira namwe murabizi. Hari n'igihe bakumenesha kubibamwe ari wewe wabihashye, ukangara ukajya kuba mu ishyamba, ukajya kuba mu gihuru, ukajya kuba muri shitingi. None sugira ngo impunzi zose ntizari zifite ibintu byazo byiza cyane bari barimo, igihe kikaza kikabigukuramo neza neza, wenda utari n'umunyabyaha ndetse, ariko kugira ngo ababikwirukanyemo babone uko babiba mutabatesha umutwe, ibyaha ntibabibura. Ntiwavuga ngo uri umukiranutsi ngo nicyo gitumye wicaye neza mu gihugu kiwanyu. Reka da, ni ubuntu bw'Imana, jya ushima Imana. Mw'icyo gihe rero Yesu ntabwo azemera yuko abantu bubaka amazu ngo ababwemo n'abandi. Ndazemera ko abantu bahinga inzabibu ngo ziribwe n'abandi. Ndazemera kuhaha ngo numara kugwiza umutungo haza akabazo bakwiyenzeho bakugambanire bagire gute, batangire bati amfeke turabona yuko yariganyije yagize gute, akabazo k'ubusabusa gatume baguca miliyari, kuko bagenzuye bakabona mu byo wahashye kuvura umwana miliyari ishobora kubonekamo. Haboneka impamvu ituma bayiguca, wenda impamvu arizo ari we nyirabayazana koko, cyangwa atari nazo ari akagambane. Mu bihugu bimwe na bimwe mwene ibyo bintu mbabwiye bijya bibaho. Umuntu ibyo yahashye byose kuva mu butoya bwe, yaba umusaza ungana nk'uku ngana, byose bakabitoroza iyo biri hirya no hino, bati yaragomye ni mubimumareho, bakabimaraho. Inzabibu zawe zikaribwa n'abandi, ukajya urebuza
wagira amahirwe make ahubwo ukajya ubyumvisha amakuru muri prison. Hari n'abajya bapfa babizize mu bihugu bigiye bitandukanye. Imana idufashe kuba mu bihugu byiza birenganura abarengana bene data, ariko ntabwo turageraho kwageza agaciro kacu kubwo bwami tuzaba dufite mu kuza kwa Yesu, ngo bazahinga inzabibu bazirye benezo. Haleluya. Maze aya ni amagambo yera y'Imana. Umurongo wa 22, ntibazubaka amazu ngo abandi bayabemo, ntibazatera inzabibu ngo ziribwe n'abandi, kuko bazamara imyaka nk'ibiti. Nubwo na biriya bindi maze kuvuga bitakorwa n'abandi ngo babikumareho babigutware, ariko noneho rupfu nawe aradutitirije. Ukasanga avuze ngo nguriya mugabo wapfuye shaho, ngo ukuntu yari yujuje inzu ngo mu migi nk'itatu yo kwisi, ukuntu yari yujuje inzu za Nyarutarama, ngo ndabwira bari mu Rwanda, ukuntu yari amaze kubona inzu muri Amerika, muri Canada, ukuntu yari amaze kubona inzu mu mujyi wa Paris. Ye baba we, none aragiye no kuri kw'Imana. Abandi bati uriya mukobwa shaho yari amaze kudefanda maîtrise, uriya muhungu yari amaze kudefanda dogitora, none ubi rumuhushanyije nayo. Ibyo mbabwira murabizi, ariko Bibiliya tubwiye ku mugaragaro umwami wacu nawe azi ko tugorwa n'ibyo bintu, tukagorwa n'urupfu rukaduhushanya n'ibyacu, ariko nimuhumure, muri ubwo bwami bw'imyaka 1000 ntabwo tuzarihira ubusa twiga amashuri ngo igere kwakagombye kwicara ngo tuyaryeho tube duciyeho, tuzamara imyaka nk'ibiti. Hari ahantu usanga ibiti ku mihanda bati ibi byatewe ku bwa Ruganzu, ibi byatewe ku bw'Ababirigi bakoroneje u Rwanda, ibi byatewe ku bw'Abadage, ibi byatewe, ugasanga bimaze imyaka amagana, bimaze nk'ibinyejana 5, ngo bazamara imyaka nk'ibiti, ngo kandi abatoni banjye, amen, abantu bari mu ishusho y'Imana, ngo bazashyira kera bakishimira imirimo y'intoke zabo. Kunda kubwira abantu ngo hari igihe umupastora aruha cyane icyuya kikamurenga akubakisha urusengero rw'akataraboneka, usibye n'isi ubwayo bikaba bizwi neza yuko yakoze ibintu by'ibitangaza, yubatse urusengero rwiza cyane akoresheje imbaraga zose na strategy yari afite, akabana neza n'umukumbi, ntamaze kurusiga amarangi no gushyiramo amakaro no kurutaka imitako myiza no kugura ibyuma bikomanzwe bivuye za Amerika, bivuye hirya no hino, akoresheje imbaraga afite. Yabari n'umunyemari akaba yashyizeho n'imari, ariko mu kanya nawe agahura n'ibibazo, agahura n'urw'abaturage bari mu isi, ukabona bamuhashanyije na rwa rusengero, umuntu utigeze amenya umuruho warwo n'idafari na rimwe, akaza akarubyagiramo, akabre witegereza ubwiza bwarwo, wa wundi ntahabwe n'umwanya w'imyaka 2 yo kwitegereza imirimo imuvuye mu maboko. Nimukomere bashumba b'amadini, nimukomere baturage, nimukomere bene data, ntibibacogoze. Yesu mwakoreye mukoresha izo mbaraga azabaha kuba mu byanyu, noneho nta ubabwira ngo nimuvemo abandi baze barye uruzabibu mwahinze. Aya ni amagambo ari kuduhumuriza, magambo akomeye yera y'Imana. Abatoni b'Imana rero ngo bazamara igihe kinini bishimira imirimo y'intoki zabo. Imana ibaha umugisha kandi ibakomereze mu byo twizeye mu izina rya Yesu. Ikindi tubona mu bizaba bigize ubwo bwami bwiza bw'amahoro bw'imyaka 1000, nuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo kizaba igihe cy'ubwami bwa Kristo. Ikindi kandi tubona mu ubwo bwami ni igihe cy'umunezero ku bazaba batuye muri iyi si. Icyo gihe nguko Yesaya bitubwira mu bice 66 umurongo w'9 kugeza 14. Reka naho mbasome, ndikumva ndashaka kubabwira imirongo yose mu mutwe gusa, tugende tunasoma kugira ngo turusheho kuryoherwa n'ibyiza bya rurema. Ibice 66 umurongo w'9 n'uwa 14. Mwishimane ni Yerusalemu, muhanezererwe mwabahakunda mwese mwe, namwe abaharirira mwese mwishimane naho kuko munezerewe, kugira ngo mwonke muhaga amashereka y'ibihahumuriza, muryoherwe, mwishimire icyubahiro cyaho gihebuje.
dore nzahayoboraho amahoro ameze nk'uruzi, nzahaha ubwiza bw'amahanga bumeze nk'umugezi wuzuye. Ibyo ni byo muzonga. Amen. Muzahagatirwa. Yesu ashimwe. Muzasimbagizwa ku bibero. Muzahumurizwa nk'uko nyina w'umwana ahumuriza umwana we, niko nzabahumuririza. Muzahumuririzwa i Yerusalemu, aho ubwami buzaba buri, niho hazaturuka ihumure ry'isi yose. Imana ishimwe. Uwiteka aravuga ati, dore nzahayoboraho amahoro ameze nk'uruzi, nzahaha ubwiza bw'amahanga bumere nk'umugezi wuzuye. Ibyo ni byo muzonga. Muzahagatirwa, muzasimbagizwa ku bibero. Nk'uko nyina w'umwana ahumuriza umwana we, niko nzabahumuriza. Muzahumuririzwa i Yerusalemu. Umurongo wa 14 aravuga ngo muzabibona, muzabibona kandi muzanezerwa mu mitima. Amen. Imana ihabwe icyubahiro ku muteguro ifitiye ikiremwa muntu. Ibi ngibi tuzabibona. Iki gihe turimo hariho ibiterabwoba byinshi, na cyane ko cyuzuyemo ibitwaro bya kirimbuzi, cyuzuyemo ibyihebe, cyuzuyemo ibyihebe bigaba ibitero by'iterabwoba. Ibyo bituma ari abakomeye, ari aboroheje bose bagendana ubwoba, kuko ari igihe cy'ubutware bw'umwijima. Ariko bizarangira. Ubwami bwa Yesu buraje bubirangize bene data, kuko twabivuze. Icyo gituma rero hamwe n'ibi byose tubonye byiza bitubikiwe, nicyo gituma Yesu agomba kuza gutegeka isi kugira ngo atange ihumure risesuye, nk'uko imirongo twagiye dusoma yagiye ibitugaragariza. Imana yacu ni nziza bakundwa bene data. Aha rero biratwereka neza ibituri imbere muri ubu bwami bwa Kristo bw'imyaka igihumbi. Imana yacu ihabwe icyubahiro kandi ikomeze kudufasha no kudushyigikira kugira ngo tuzabashe gukiza ubugingo bwacu. Amen. Turacyaza, iri somo ryacu riracyaza, turenda kurigera ku musozo. Mu gice gikurikiraho tuzareba noneho ibizakorwa n'abazaba bari muri ubwo bwami bwa Yesu Kristo. Ibizakorwa n'abazaba bari muri ubwo bwami bwa Yesu Kristo. Ibyo bizatuma turushaho gusobanukirwa neza iby'umwami Imana yateguriye abayikunda kandi yateguriye abayizera. Ndifuza ko buri muntu wese yagira ihumure mu mutima, ahumurijwe n'aya magambo yera y'Imana turimo dusoma, turimo twiga. Imana nicyo yabimpereye, ikabiha n'abandi bigisha abakozi b'Imana batandukanye, kugira ngo tuzashobore guhabwa nayo ibyasezeranyijwe, kandi tuzabone ko tutibeshye mu gihe Yesu Kristo azaba agarutse, haba kuri ya nshuro ye ya mbere agarutse gutwara itorero mu bicu, haba no ku y'inshuro ya kabiri agarutse gutegekera i Yerusalemu. Imana izatugirira neza, dukomeze no kuganira n'ibindi, nk'uko nababwiye ko hari ibindi bice biri hagati y'igihe ubwami buzatangirira n'ibyo twize ku kugaruka kwa Yesu. Turacyasubirayo tujye kureba ibindi bigize ibice byo kugaruka k'umwami Yesu Kristo, kugira ngo turusheho gukomezwa nabyo kandi duhagarare neza tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Icyo dusabwa gukora mwaka gahe turimo, mureke tugikore vuba kandi dusobanukirwe neza kwigaragaza kw'Imana. Umwami Yesu waducunguje urupfu rwe rwo ku musaraba, akatugura amaraso ye, akomeze kudufasha no kutugirira neza kugira ngo tuzahabwe nawe ibyasezeranyijwe. Turaje mu minsi mike twongere tubabwire igice cyo gusoza izi nyigisho. Amen.